Reka nkwifurize amahoro y'Imana, udukomeje kubana ku Mvano TV. Tugushimira ko wakoze subscribe cyangwa ukaba utarayikora ariko ukunda ibiganiro tukugezaho. Aka kanya tuje kukubwira bimwe mu byo ukwiye kwirinda ukimara gutera akabariro. Gutera akabariro turi kuvuga ni ku bantu wubatse urugo, mbese bakoze umuryango. Bityo tukaba twabateguriye iyi nkuru ngo abantu bamenye uko byagenda kugira ngo hirindwe amakimbirane yaturuka ku mpamvu ntoya zishobora kugira icyo zangiza hagati y'abashakanye. Iyi nkuru ntabwo ije gukangurira abatabyemerewe cyangwa batabigenewe kubijyamo, ahubwo ije kunoza ku buryo bwa nyabwo ku babyemerewe uko bakitwaye. Turifashisha ubushakashatsi bw'urubuga ericrema.com bugaragaza ibintu umugabo cyangwa umugore adakwiriye gukora nyuma yo kurangiza igikorwa cyo gutera akabariro, kuko bituma ibyishimo mwari murimo biyoyoka rimwe na rimwe, bikaba byagira ingaruka ku mibanire hagati ya bombi. Ikintu cya mbere ugomba kwirinda ni uguhita wambara imyenda ako kanya. Ubusanzwe gutera akabariro ku bashakanye bikorwa nta na kimwe bambaye. Kuba rero wahita wambara ukimara gusoza icyo gikorwa bigaragaza ko utiyumva mu uwo mwashakanye. Iyo ukoze icyo kintu uba wihirije uwo mwari muri kumwe, bigasoza nk'aho ababaye aho kugumana ibyishimo, ni ukuvuga ko ubusa nk'aho wari warambiwe. Ikindi cya kabiri ugomba kwirinda ni uguhugira kuri telefoni, kujya mu byo guhamagara, kwandika no gusoma ubutumwa abantu bakwandikiye ntabwo ari ibintu byo guhita uhitiramo mu gihe umaze gutera akabariro. Iyo ubikoze ugaragaza ko utahaye agaciro icyo gikorwa, uwerekanye ko byari byatinze ngo wikorere ibyawe. Ikindi cyo kwirinda kandi ni ugufungura televiziyo. Kwihutira kureba televiziyo na byo si byo, kuko muba mugomba kumarana akanya muganira uko igikorwa cyagenze, uko mwacyakiriye, bigatuma murushaho kwiyumvanamo. Ikindi ugomba kwirinda kandi ni uguhita ujya mu bwogero. Rwose kujya koga nyuma y'igikorwa cyo gutera akabariro ni byiza, ariko ntibikorwa ako kanya, ubwo murabanza mugatuza bikaza nyuma kandi biba byiza iyo mujyanye mwembi. Ikindi umuntu agomba kwirinda kandi ni uguhita usinzira. Iki ni ikintu kiba ku bantu benshi nubwo atari cyiza. Ntabwo ushoje ibyishimo mwatangiranye niba abantu batangiza ibiganiro bituma buri wese yibona mu gikorwa kigiye kubaho, na nyuma yacyo ibyo biganiro biba bigomba kubaho mugasoza neza. Ni ukuvuga ko iyo usinziriye biba bivuga ko warambiwe ndetse wari wataye umwanya munini cyane urenze imbaraga ufite. Icyo bibaye byiza nk'uko abantu baganira mbere yo gutangira, na nyuma yaho bakaba bafata akanya bakaganira bagasinzira banasezeranyeho aho bishoboka. Twakugezagaho bimwe mu by'ibanze umuntu agomba kwirinda akimara gutera akabariro. Twongera kubibutsa ko inkuru ntabwo igamije gukangurira abantu kubyishoramo, ingiyi yari iri guhugura abantu babyemerewe kandi abifitiye ubushake n'ubushobozi. Tugushimira dukomeje kubana ku Mvano TV. Niba utarakora subscribe kanda kuri buto y'umutuku byanditseho, kurikiza akamenyetso kameze nk'inzogera karakurikiraho.